kandi nanjye ndacyamukunda. Yego. Ate nambaye n'iki mu rukundo rwacu twahuye n'ibitugerageza. Bobo yari ihanganye, hari umugabo twabyaranye ngira ngo murabizi. Yego. Hari ibyo twumvaga tukanabishidikanyaho, tukavuga atari burani kwa kuntu abantu babeshya ntitubyemere, ariko mu bigaragara mu mibanire yacu tukabona nyine ko hari ibintu bitagenda. Mu magambo yahise amusubiza yamubwiye ati Rusi yarambabaje, Rusi yaramemukiye. Umugabo mwabyaranye? Yego. Yego. Numvaga atari ngombwa kubivuga, ariko hari igihe biba ngombwa kuko aka kanya ndababaye kuko nabuze uwankunze mu bandi, akemera kunkundira umwana, akemera kumuha byose atigeze amuha. Wenda hari abari buntera amabuye bavuga uko bashaka, ariko ninjye uzi. Abo ngabo ntabwo tubitayeho. Nuko aramubwira ati njye Rusi ndamuvuma sinjya nifuza ko hari icyo yateraho imbere. Nta nubwo njya nifuza amahoro mu mutima wanjye rwose. Biva mu kanwa ko mugabo mwabyaranye? Mu kanwa ke, noneho yicaranye na Bobo. Noneho tukagira ngo ni blague. Aramubwira ati none se ati ndabyumva warababaye. Ntabwo we yashaka ko bamenya ko yabyaranye nanjye cyangwa yabyaye hanze. Yego. Urumva ninjye watumye bamenya ko yabyaye hanze. Noneho arangije ati njyewe Rusi yaramemukiye, niwe watumye amenyekana ko nabyaye hanze. Rero niyo mpamvu mpora ndamuvuma. Bobo bigejeje nka saa 5 z'ijoro, cyegeje nibwo twe kumwe n'undi muntu yashakaga kumpera umwana, n'umudamu yashakaga guha umwana wanjye ngo amurere. Umudamu wese? Oya, ntabwo ari we, n'undi babyaranye. Nuko noneho undi babyaranye? Ni ukuvuga ngo hari uwo babyaranye ariko hakaba undi mugore w'isezerano. Yego. Uwo bari bafitanye umwana ariko agashaka ko uwanjye yamumuha akamurera. Mbese umwana ajye kwihabara rye? Yego. Gite gutyo? Yego. Arangije nibwo yambwiye ati njyewe uyu mugabo ngomba kumujyana muri RIB. Njya muri RIB arashorera. Tujya muri RIB baramutumiza, bamubwira ati urabizi neza ko iki ngiki ari icyaha, wajyanishwa imyaka 3 uri muri gereza. Gusa wari wakamubona hose. Gutandukana kwawe nawe ubwo niwe wabigizemo uruhare, wowe Rusi? Ubwo nyine ninjye wabigizemo uruhare kubera iyo mpamvu niko natekereza. Aka kanya sinzi icyatumye ahita ambwira uko nguko ngo nimenya abana ngo ntazagaruka. Je niko ntekereza. Ukavuga ko ari Theo gusenye? Sinkubeshye. Nago nicuza ko mfite umwana we, ariko nicuza icyatumye mumenya. Yego. Ndabyicuza pe. Ndabyicuza mu gihe nkihumeka. Kubera iki? Uvi inkuru yanjye. Ibi byose kubigeraho bisaba guha icyizere Vima Cleaning Service. Aba banyamwuga bakagera iwawe bakakogereza intebe zigasubirana ubushya zahoranye. Nibyo twoza intebe z'ubwoko bwose, yaba iz'uruhu, umwenda n'izindi zitandukanye. Twoza amatapi agasubirana ubushya. Nibyo twoza amakaro agacya, yaba mu nzu utuyemo ndetse n'inzu nshyashya bamaze kubaka. Icyizere cyawe gihe Vima Cleaning Service kuko barihariye mu koza amapave agacya kandi neza. Twoza ibikuta bisanzwe, yaba iby'amatafari ndetse n'ibindi bitandukanye. Twoza amabati, amategura akongera agasa neza. Duha ikaze nka Vima Cleaning Service, dugukorera fumigation, twirukana udusimba n'udukoko bizi iwawe maze ubeho iwawe utekanye. Nibyo dukorera mu Rwanda hose, tugusanga aho uri. Akarusho kandi niyo ubutumwa bwaba ari bwinshi, twandikire ku mbuga zose, unahamagare kuri 0783 63 48 61. Nikaze mu kiganiro inkuru yanjye, nikaze kuri we ukurikira ikiganiro inkuru yanjye. No umugisha ukomeye cyane kubana natwe, n'urukundo rudasanzwe mudukunda. Ntimugire ngo sindubona. Abenshi muri twe turi ku nkuru yanjye ntabwo tuziranye, ariko mwumve ko umutima wanjye uwunezera umunsi ku munsi ko tubana mu kiganiro inkuru yanjye. Muri umugisha ntabona uko nsobanura. Buri muntu wese uri gukurikira kino kiganiro wumve ko umugisha kuri jye, wumve ko umugisha kuri benshi.
Imana ijya iguha umugisha ko wahisemo inkuru yanjye, ufite amahitamo menshi ariko uravuga uti nijye n'inkuru yanjye. Imana iguha umugisha. Rero natuye ngo niba ubabaye uyu munsi uri kumva kino kiganiro, sinzi icyo urimo gukora, sinzi aho uri, sinzi icyo wifuza, natuye ngo Imana iguhe umugisha, natuye ngo ukomere, natuye ngo ibikomere byose byaba biri muri wowe uyu munsi bizime. Imyaka waba ufite iyo ari yose, hari abantu uyu munsi bagira mu myaka yisumbuyeho, myaka y'ijana 50, 60, 70, 80, akabumva kino kiganiro akumva ko igihe cye cyo ku isi cyarangiye. Oya, uri umuntu ufite byinshi navuga ngo byo kutubwira, ufite byinshi byo kuvuga, ufite byinshi byo kwishimira. Ni ukuri pe, wiharanwa n'ibyakubayeho n'agahinda n'ibitari byiza biri mu buzima bwawe. Reka no kuvuga menshi, gusa nizere ko muri amahoro. Nitwa Rweme Mbabazi, ndi kumwe na Rusi. Karame. Sibyo? Yego. Muri telefone yanjye mwita ngo Rusi wa Bobo. Ahubwo suga ntibibaje impamvu naje njyenyine. Icyo nicyo kintu navuga ngo gihari. Ya. Impamvu ntangiye mvuga nti muri telefone mwita Rusi wa Bobo nuko nayo nemeye urukundo rwe. Ndabyuka nkora ikiganiro cye, hari umuvandimwe wanjye tuvukana yaramamagara ambwira ngo iriya couple nayikunze, noneho uburyo bafitanye urukundo ubona ruri rw'ukuri, ati ni intangarugero. Ibi ni no kwivuga kugira ngo wenda na Bobo aho hari yumve iyo inspiration, urwo rugero batangaga kuri benshi. Ru, Karame. uraho neza? Uraho. Umeze neza? Ya, nagari cyane ariko ndashima Imana. Kuki urangwa n'amarangamutima menshi yuzuyemo amarira, tutaratangira n'ikiganiro? Uko nabuze umuntu nkunda. Bobo wanjye naramubuze, adusize. Ndabizi neza ko abantu nyine harimo abari bubabazwe n'ibyo, hari abari byishimira muri sosiyete nyine bibaho, ariko Imana nzi neza ko Imana izi byose kuri Rusi. Nzi neza ko nzongera nkamubona ndeba bire. Nzi neza ko nta kintu kibi Imana itakizi. Yego. Bobo ndabizi neza ko naho ararankunda, ntago namuhakanira ko atankunda, kandi nanjye ndacyamukunda. Yego. Ate nambaye n'irye. Rushi, twakoranye ikiganiro bwa mbere mubona ukuntu tunezerewe, ariko mu rukundo rwacu twahuye n'ibitugerageza. Bobo yarihanganye, nararwaye arandwaza. Mu buzima bwose twabanyemo ntabwo bwari buryoshye, ariko yabanye nanjye icyo gihe. Yego. Ariko mbere y'uko agenda niko ntekereza muri njyewe, kuko agenda nta kintu twapfuye. Yego. Mu buzima bwanjye ndi umuntu, hari n'igihe nyine ngemba ndi no mu ikosa nkababara,
nkamwereka ko nababaye, akagera ubwo ambwiye ati shari mbabarira wihanganira ibi bintu, mbese tugasa nk'abasubizanyijemo imbaraga. Sindakira ukomere ntabwo ibyo kwakira byo turaza kubigarukaho. ndifuza kubanza gukomera uvuge ukomeye, utubwire icyabaye hagati yawe na Bobo wawe. Byagenze gute uyu munsi, bihagaze gute Lucy? Bobo wanjye ubundi tukiri i Kigali, ubu ntabwo ariho tukiri, tubi Bugesera. Ntekereza ko ari amagambo yumvise, niko ntekereza, cyatuma ava mu rugo akagenda. Ari umuntu w'umugabo, hari umugabo twabyaranye ngira ngo murabizi. Yego. Umugabo hari ibyo twumvaga tukanabishidikanyaho, tukavuga atari buriya ni kwa kuntu abantu babeshya ntitubyemere, ariko mu bigaragara mu mibanire yacu tukabona nyine ko hari ibintu bitagenda. Rimwe na rimwe Bobo akagira n'abamuca intege, hakaba n'abamubwira ati uriya mugore washatse n'umuteramwaku, bavuga byinshi, ariko akomeza guhagarara nanjye ataramenya impamvu y'ibyo bintu. Tujya kubimenya rero, tuza guhura n'uwo muntu turaganira. Bobo niwe wabanje kuganira nawe, twari twicaye nk'umuryango ariko turi ahantu tutari. Yego. Nuko arangije Bobo aramubaza ati se wa mugabo we, ni iki nagukoreye gituma ubabaza umudamu wanjye, gituma urugo rwanjye ruhora rubabaye rudatera imbere? Ni iki? Mu magambo yahise amusubiza, yaramubwiye ati Lucy yarambabaje, Lucy yaramemukiye. Umugabo mwabyaranye? Yego. Numvaga atari ngombwa kubivuga, ariko hari igihe biba ngombwa, kuko aka kanya ndababaye, kuko nabuze uwankunze mu bandi, akemera kunkundira umwana, akemera kumuha byose atigeze amuha. Wenda hari abari buntera amabuye bavuga uko bashaka, ariko ninjye uzi. Abo ngabo ntabwo tubitayeho. Nuko aramubwira ati njye Lucy ndamuvuma, sinjya nifuza ko hari icyo yateraho imbere, nta nubwo njya nifuza amahoro mu mutima wanjye. Biva mu kanwa k'uwo mugabo mwabyaranye? Mu kanwa ke, noneho yicaranye na Bobo. Noneho tukagira ngo ni blague. Aramubwira ati none se, ati ndabyumva warababaye, ntabwo we yashaka ko bamenya ko yabyaranye nanjye cyangwa yabyaye hanze. Yego. Urumva ninjye watumye bamenya ko yabyaye hanze. Noneho arangije ati njyewe Lucy yaramemukiye, niwe watumye amenyekana ko nabyaye hanze. Rero niyo mpamvu mpora ndamuvuma. Bobo bigejeje nka saa 5 z'ijoro, icyo gihe nibwo twe kumwe n'undi muntu yashakaga kumpera umwana, n'umudamu yashakaga guha umwana wanjye ngo amurere. Umudamu wese? Oya, ntabwo ari we, n'undi babyaranye. Nuko noneho undi babyaranye? ni ukuvuga ngo hari uwo babyaranye, ariko hakaba undi mugore w'isezerano. Yego. Bari bafitanye umwana, ariko agashaka ko uwanjye yamumuha akamurera. Bize umwana ajye kwihabara rye? Yego. Gite gutyo? Yego. Noneho njyewe nkamubwira, ariko se ko umwana wanjye, umugabo wanjye amukunda, ni iki gituma udashaka ko mbana n'umwana wanjye? Ko umwana wawe arakuzi, ntabwo azabona Bobo ngo amubonemo se. Ni papa kuko amurera, ariko ntabwo azavuga ko ari we wateye inda. Wandekeye umwana kuko nkabana n'umwana wawe, se kuki ushaka kumbabariza umutima? Iyo umwana wanjye ndamukunda, ku buryo rwose twicaraga na Bobo akambwira ati, uramutse unyangiye umwana ubwo ntiwaba ukinkunda. Arambwira ati sinzigera nanga umwana wawe, njya kugushaka nari mbizi kwemerera kubana nawe, nzajya kumufata nabi gute? Ninjye uteka, ninjye ugura imyenda, ninjye ugira ute?
ngomba kuguha amafaranga usigewe ukora ibyo byose ariko si wowe ubigena. Nuko noneho rero nsa nkaho byanze bibaye iryo joro nyine umudamu aravuga ngo arashaka ko bataha. Yego. Tutaha tudasoje ikibazo. Umudamu we uwo nguwo babyaranye. Yego. Nawe yarari aho ngaho se. Yarari aho. Ari kumwe n'umwana bose bazanye nanjye najyanye na Bobo n'uwo mwana twabyaranye. Aho kugira ngo haze umugore w'isezerano haje uwo mugore. Awa. Noneho ubwo turataha ariko twemeranwa yuko ejo tuzongera tukagaruka tukabisubiramo bigakemuka. Yego. Mu by'ukuri nari ndemerewe ndavuga ariko mana kubera iki sinkubeshye. Nago nicuza ko mfite umwana we ariko nicuza icyatumye mumenya. Yego. Ndabyicuza pe. Ndabyicuza mu gihe nkihumeka. Kubera iki? Kubera ibyo bintu agenda nkorera adashaka ko nubaka urugo rwanjye ntabwo ari ibintu bindyoheye mu matwi yawe. Arifuza se kongera kuba uwe. Sinzi niba warigeze. Sindamenya ni kuko noneho hari babwiraga Bobo ariko uriya mudamu wawe hari ntago uriya mugabo ashaka kumurekura bakamushyiramo ibintu by'amagambo nyine ariko nawe akankundira ntabyiteho akavuga ati Rusi wanjye ndamuzi nta bintu by'uburaya agira iyo nza nko kuba yenda ndiyo ye kuvuga ati buriya muracyari kumwe muracyakururukana. Nuko noneho bukeye ubwo urumva twe buhure nimugoroba Bobo aramuhamagara ntiyamwitaba arambwira ati wa mugabo yanze kunyitaba ati we muhamagare. Ndamuhamagara ndangije mpita muri recording arivugira ati rero Rusi buriya mpora nkwikanga wowe uri mu bantu njya ngirira ubwoba ariko ambwira wowe uri mu bantu njya ngirira ubwoba ko ejo n'ejo bundi wakongera ukanshyira hanze. Ariko buriya ibyo mwaraye mumbwiye nijoro nabyumvise niba ari uko bibamereye nta kindi kintu ngenya nkoresha n'umunwa wanjye. Ariko imbere gato hakaba hari umunsi nagiye mu buyobozi bw'ahatuye mu kagari ndavuga ni mbonane nawe njye buriya iyo umuntu yandakaje cyangwa yambabaje ndirekura nkamubwiza ukuri ko saburya yajya ngira. Nuko ndangije ndamubwira ni njyewe nkeneye ko ugenda ukankuraho wanshyize tugakemurana ibibazo hakiri kare kuko nibimera gutya ukanyishyiramo ukakomeza ugira ese kuki utambabara kandi uvuga ko umukozi w'Imana. Nuko arangije rero arambwira ngo ninza n'ikiganza ngo anyereke ndakimuhereza ahita ambwira ngo ibyawe we bibohoke mu izina ry'Imana. Ari uwo mugabo se? Umugabo mwabyaranye? Yego. Nuko noneho ndangije byibazaho. Yego. Nicyo nenge kubaza. Byibazaho ndakse kwera icyo ambwiye ngo niza n'ikiganza. Noneho hakari umudamu twahasanze wo mu mudugudu we mu isibo ye kuko yarazi ikibazo cyacu kuva na kera. Umuyobozi w'akagari we ntabyo yarazi nibwo twari tubimugejejeho avuze ati muze tubanze tukemura ikibazo cy'uyu mukobwa cy'uyu mudamu n'uriya mugabo. Noneho kubera cya cyubahiro wa mudamu ahita amubwira ati asa nkaho mujyanye ku ruhande aravuga ati cyacyo cy'uko azwi. Yego buriya abantu bazwi no kuba wenda bafite amafaranga bigira agaciro niko ntekereza. Nuko noneho asa nkaho nyine atujyanye ku ruhande asa nkaho tuganirije aravuga ati Theo ko ibi bintu mwabiganiriye n'iki ibi bintu ko byanyu bimaze igihe mwagerageje koko mukabikemura. Yego. Nuko noneho rero niko kumbwira ndakomeza nditutomba kuko urumva nari mfite umubabaro nari nkufite kuko abantu bo badusengeraga baratubwiraga amayerekwa barayabonaga bakavuga ati umuntu umeze utya. Bobo nawe akampinduka akambwira ati umuntu umeze utya kubera icyagaruka mu buzima bwanjye abuzamo te. Nuko noneho rero ndangije umugabo ambwira ko
urumva icyo gihe naratashye mbwira Bobo uko byagenze ko yarabimbaje yambaza ati ko mperuka wagiye kuko iyo nagendaga naramubwiraga kandi iyo navuganaga nawe yabaga bizi yego nabimubwiraga nta kintu namuhishaga nuko arangije nabugani yansabye ikiganza arangije arambwira ariko umuntu agusaba ikiganza gute ni pasiteri se yaragiye kugusengera ngo aguhumanure nanjye bisembye baza ariko buriya yego ati uyu mugabo afite icyo yakoze ariko akaba muri iyo minsi nibwo yarabonye ahantu akora ikiraka ni umuntu watubonye kuri cyagiye dukorana ikiganiro bwa mbere yego amuha akazi akazi Bobo yego noneho nta mezi yamazeyo bahise bamwirukana atinzeho iminota 2 abo tuzi ko wa muntu wawe atanyoroheye buriya urumva hari ukuntu uhita uganira n'abantu bakakubwira uko babyumva buri wese imyumvire ye iratandukanye ntabwo tugira imyumvire imwe no ariko asa nkaho abyirengagije ndamubwira ariko buriya nta kiruta Imana byose bikorwa n'umwana w'umuntu ariko hejuru y'izo mbaraga zose hari imbaraga z'Imana hari igihe Imana izadutabara icyo twifuza nuko izadutabara bireba Imana ikatugirira neza bireba ibyo tubirenge nuko agasa nkaho anyumvise yabona mbabaye nyine urumva amagabo hari uko yabaga nshubije bikasa nkaho bisubije inyuma nkababara n'iki akagaruka nyine akancurura akanyereka rwa rukundo n'ubundi ankunda ntabwo yigeze nkubita mu myaka 3 mbaranye nawe mu nzu ntacyo yanyimye agifite ntacyo yanyimiye umwana agifite nta kintu mushinja yego nuko noneho rero ubwo bukeye ubwo akoniko nari nibagiye kugira aho byahereye bukeye nyine muhamagaye nibwo namurekodinze arangije aravuga biri kuri social media abantu bose barabyumviye wabishyizeho yego yego byafashe indi ntera no mu rukiko uzi ikirego cyanjye kiriyo cyawe nande na Theo yego cyayo magambo yavuze ngo nyine ngo aramvuma ngo ari nawe yavumye barapfa ngo umuvumo rero ngo umuvumye ngo kandi ngiye nkoresha amazina y'umuntu ntago njya kure ariko akitwaza umuvumo ngo wo muri Bibiliya twebwe nk'abana b'abantu ntituzi umuvumo akoresha ntituzi icyo akoresha ariko umuntu wese wakumva iki kintu agisesenguye Imana ni gute yemera ko umuntu ibyo bintu uwo ni umuvumo nyabaki ku buryo wakandamiza umuntu ugezaho ibyo muri kodinze yavugaga iki nyine yaravuze ngo Rusi ngo niba ari uko bikumereye ngo ndaje nkuvumure iki warumubwiye iki Theo yego nyine nari muhamagaye ngo duhure nyine kuko nijoro twaraye tudasoje ikiganiro twaraye tugiranye nuko noneho ndamubaza nese ko uwanze gufata Bobo bimeze bite ahita avuga ngo rega Rusi buriya ngo niba ari uko bikumereye ngo ukabukora bikanga ngo ntago mfite kubishidikanyaho ngo kuko ngo buriya ngo ngenda ndavuma ngo uzanabaze amakuru ngo hari umugabo navumye ku Gisozi arapfa ngo hari n'urusengero ngo hari umupasiteri wangize ngo navumye ngo urusengero rurahirima rugwira abantu 3 kari rekodi nyine rekodi rya muri telefone yego noneho sinzi ukuntu nasubije inyuma nyine byose ibyo yavuze byumvisha Bobo yarababaye arababara ariko agerageza kwikaruma yatekereza ukuntu ajya gukora ibizamini yatsinda ntibamamagare ku kazi akavuga ati ni imivumo se ni imivumo biguti nuko noneho arangije nibwo yambwiye ati ngewe uyu mugabo ngomba kumujyana muri RIB njya muri RIB arashorera tujya muri RIB baramutumiza bamubwira ati urabizi neza ko iki ngiki ari icyaha wajyanishwa imyaka 3 uri muri gereza abatangira aravuze ati ntabwo nari nzi ko ari icyaha ati nabivuze kubw'amagambo kugira ngo Rusi nyine acururuke nabaze wanteraga ubwoba kubera iki ibyo ayo ni amagambo ukwiye kumbwira nk'umuntu uguhekeye nk'umuntu utagize ikintu akwaka nuko noneho rero baramubwira ati genda ubikemure
n'uyu mudamu nagaruka bikajya mu rukiko bikakomeza ubwo sinzi ubwo nyine uzaba ari wowe ubyikoreye nuko arangije baramubwira tuzadusaba imbabazi kandi ureke kuduhemukira icyo kiganiro yaje kugikora by'urwiyerurutso tubona ko ari urwiyerurutso rwawe ndi byo kugaragariza abanyarwanda uruhande rwiza kandi muri wowe ubizi neza ko nta cyiza wifuriza wa muntu agikora hehe kuri cano ye noneho tubona nta mpinduka kuko yaravuze ngo ninkuvumura ngo uzabona umugisha urenze ngo kuko ngo buriya ngo ngo nako ngo uzangurira ngo ninkuvumura ngo uzabona umugisha mwinshi cyane uzangurira ariko mana so kuki umugabo ntangira kwicuza icyatumye mumenya nuko noneho Bobo arangije tubona nta kikozwe aranyansubiza muri RIB tujya muri RIB rero RIB ibona nta kindi gihindutse baramuhamagara nanone aravuga ngo abirimo mbona nta gikozwe banyohereza mu rukiko uwo banyoherejeho rero niba ubutabera butagira umuntu buregera abo barengera n'ubundi butarengera byagenze gute ubwo urumva nagezeyo ubwo arangije uwo mugabo aravuga ngo njye ntago nifuza yuko ngo mwakora gutya ngo ibyo bintu ntabwo byaba ari birebetse neza nk'umusitari kakantu k'umusitari kazamo yego manenge ngo nk'umusitari ngo umusitari ngo urabyumva ngo bumuraje mwihisi niki nuko ndamubwira ntariko kuba bigeza nuko byananiranye yego arangije nyine arambwira ngo genda ngo nzamuhamagara mbahuze ngo mwiyunge ubwo Bobo nibwo yaje kuvugana na pare wiwe nyine baraganira arangije asa nkaho abiretse arabyihorera noneho ubwo niba yarakomeje kubitekerezaho ariko haza kuzamo akantu kamwe mu gihe tumaranye nicyo kintu nabonye gisa nkaho cyamukomerekeje cyane cyakomerekeje Bobo yego ubwo sinzi ukuntu twaganiriye arangije aravuga ngo nesiko ngo nta nubwo wize nyine ndamubwira ariko jyewe ikintu nize umwuga wanjye ntiburiya uruta amashuri Bobo akubwiye ko utize kubera iki biturutse kuki suwe twari tubikomoje kukira twemo dutera story arimo avuga ati ubundi buriya kuba ukora uyu mwuga wawe mba mbona njyewe buriya ntabikunze ndavuga ni umwuga wanjye nubuze diplome yawe ntiryamya nuko namushubije ako kantu konyine navuze na ya magambo yaramaranye iminsi yumvise ntekereza ko aricyo cyamukuye mu rugo ega ntabwo uratubwiye byo kuva mu rugo ntabwo uratubwiye ibyo kuva mu rugo duhe ido n'ido ukuntu nyine yaje kuva mu rugo ayo magambo urumva ayo magambo ubwo byaje byo mu rukiko bisa nkaho bihagaze ambwira ati njyewe buriya ndumva najya kure yawe ibyo byo yarabimbwiye niko yakubwiye ati genda ushake inzu ya make uzashobora kwishyura hanyuma ninshaka ubuzima kuko uyu mugabo ninshaka ubuzima nkabubona ngiye kureba ko kuko uyu mugabo ikibazo ari njyewe cyangwa ariwe nuko noneho ndamubwira ngenzi igira Bugesera ko hari basaza banjye bahatuye ndavuga ni wenda nzabe hafi y'umuryango ningira n'ikibazo cyangwa nkabura aho nsiga abana nabahasiga nkajya gushakisha urumva yari yamaramaje nuko tugiye Bugesera ako kahise mwese mwanzura ko muzatandukana aho kagiye Bugesera nawe akajya ukwe ndamubohora ndamubwira ubwo nyine kuki wese ubyemera se urumva yarabivuze rimwe uhita ubyemera icyatumye ansarana ni ya magambo noneho n'aya magambo urumva yagiye yumvwa n'inshuti ze nyinshi ni nako bamugira inama ni nako yumva byinshi noneho arambwira mu ijambo rimwe arambwira ngo ibi byose ndi gucamo ni ingaruka zawe yego numva asa nkaho najya nkomerekeje
noneho nitekerezaho ndavuga nti ariko buriya ubwo ariko yari amaze iminsi avuze ati uwazigendera nkajya gushakisha hari ikibazo ariko mu Rwanda n'ubu ushaka ikanga aho handi uzajya gushakisha wumva utari kumwe na Rusi koko urumva bizakunda nkomeza muca intege nkabona nyine asa nkaho abivuyemo n'iki ubwo rero acyumva ayo magambo nicyo cyahise gituma asa nkaho mu mutwe wenda atekereje ibindi yareba n'ukuntu nyine atari guha abana b'icyo yifuza bikarushaho kumubabaza. Iryo joro ryemeze rite muterana amagambo muri ubwo buryo? Ntabwo byagenze neza. Yarameze gute? Wowe wari umeze gute? Yewe se ni ukuvuga ngo urumva yari afite ishingiro kuko nta kintu nari mfite cyo kurenza kuko bitewe n'ayo magambo yari amaze iminsi yumvise kumubwira ngo sinjye si iki kandi hari ibyo ari kubona nahise ntuza ndaceceka ariko sinajya kuvuga ureko ndarakara ndababara nyine muri njyewe ndavuga ariko mu mutima wanjye nkajya mvuga ariko kubera iki ambwiye gutya kubera iki ko nzi neza ko twabanye abizi fata umwanzuro nta wamuhase kubera iki mana kubera iki ibintu kubera iki nuko ubwo rero tuza kujya Bugesera ariko aranyimura we arakwimura n'abana yego tugerayo tugezeyo warambwira ati ntabwo nshaka kugenda aka kanya utaramenyera hano hantu yego arangije rero tubayaho mbona icyumweru kirashize cya kabiri cya gatatu ahita ambwira ngo yabivuyemo ngo ntabwo nyigiye ngo se ngo ntabwo najya kure yanyu ngo y'abana banjye ngo se ngo naryama ngasinzira nubwo ariko n'ubundi ibi bintu byihorere kugenda udusize n'ubundi uzagenda uhangayike nanjye usige nta mpangayitse noneho ikindi ese ubu abantu bazumva wagiye bazabyumva gute bazumva ko uri gushakisha yego abazabona ndi njyenyine babonaga tuvugana tubanye neza pesi ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru yego na urabizi ko ingo zose ntago zishobora kubana zidashwana ariko twebwe mu mishwanire yacu ntabwo tuba abantu dushwana ngo dushwambagurane oya sinigeze mubona kuri Bobo genda umunyamahani yego ariko mu makosa nagira Bobo nta kibi yigeza ngirira nta nabigeza nyereka kandi no mu ikosa ryabaye iryo ryabaye nago yigeze arihora umwana wanjye yakomeje kumukunda nkuko yatagiranye nanjye tuba kugeza ubwo yavuye mu rugo agiye ariko agenda ambwiye ko hari umuntu agiye gukora za Musanze ariko akambwira ati nzajya muri Musanze ngigoma ngire ikintu nzana curuzi intuze yabicishijemo urumva numvise ko nta ribi agiye gukora aragiye noneho turavugana umunsi wa mbere arangije arambwira ati ubu ngubu ntabwo nabaye nyuze Musanze nahise Gisenyi hanyuma ejo nzahita nambuka ndebe uko biba bimeze ubwo nta kibazo yewe agura n'utuntu byaratangiye asa nk'ahabimbwiyeho anambwira ati habayemo akabazo turagafatikanya agasa nk'agakemutse muke yarambwira ngo yewe ngo buriya ngo ube wita ku bana bawe ari Bobo yego nuko yambwiye ngo ube wita ku bana bawe ngo njyewe sinzagaruka ngira ngo ni brag ndavuga ni ntago Bobo yambwira gutya nkurikije ukuntu muzi nkurikije ukuntu nkunda nkurikije ukuntu twibanira ni ukuri kw'Imana n'akazi naho Bugesera ubundi bavuga ko naba naramuroze ukuntu tubana birabatangaza ntabwo ari wa mugabo ushugukira abagore ntaki rwose nta kintu namushinja mu bintu biba hanze aha nta kintu nta kosa mu gihe maranye nawe nta kosa namubonaho kandi nanjye niba iki kiganiro uko biri kose azakibona ko fone warayifite yego niba nta kosa wari wakamubona hose gutandukana kwawe nawe ubwo niwe wabigizemo uruhare wowe Rusi
ubwo nyine ninjye wabigizemo uruhare kubera iyo mpamvu niko natekereza aka kanya sinzi icyatumye ahita ambwira uko nguko ngo nimenye abana ngo ntazagaruka. iyihe mpamvu iyihe mpamvu impamvu njye niko ntekereza ya magambo yumvise nta kintu yatewe se njye niko ntekereza ukavuga ko ari Theo gusenye cyane njye niko nabitekereza kuko urumva umunsi kundi niyo magambo angarukamo cyane. Bobo yigeze kwereka ko byamubaje mu buryo budasanzwe sibye uwo munsi uwo munsi byaramubaje sibye uwo munsi ari ikindi gihe yigeze kwereka ko aranabwira ati jyewe nutajya muri ribu ndahita amenya yuko wamugana ibyo bambwira ari n'ukuri ko mu gicomekanye ndavugana n'ukuri ko Imana njye ntaho umuriye n'uriye kandi koko kandi natandukanye nawe kera ntaramenyana na Bobo. ni bande bamubwiraga ko wowe na Theo mu gicomekanye? inshuti za Bobo babikoraga hise kuri social media ayo magambo erega republic social media bavuga ko wowe na Theo mu gicomekanye nyine ayo magambo bivugwa nande inshuti ze nyine urumva yarazaga akambwira ati bambwiye gutya na gutya avuga ariko abo bantu bakubwira ko ari njye tubana kuki wumva abo bantu uri kubumvira icyo ko bashaka kuntandukanya nawe ntabwo icyo abantu batifuza ibyiza byanjye baretse nkiberaho neza bakandeka. Ubu rero nyine ni muremure ntabwo napfa gusobanukirwa ariko ikintu nakisabira Bobo ndacyagukunda nzakomeza nkukunde nta muntu uzigera ajya mu buzima bwanjye ntabwo nzigera nkusimbuza undi naho wansimbuza undi ahubwo umuntu uzagira akibeshya akajya kuri Bobo ibyo biramureba njyewe pe aka kanya umwanya umwego ndababaye ariko undi mwanya nakibukaho Imana ariyo yamumaye ngavuga ngo hari igihe Imana izamugarura njye niko ntekereza ko nifuza kuhamagara telefone ya Bobo ngo numve n'ibiriho. Nta kibazo muhamagara. Ntabwira kuri WhatsApp kuko njye nanjye kuva kwa gatatu telefone yiwe ntagiriho. Kuki utumva ko ari ikibazo ujye uvugisha bene wabo? Ego kurumva telefone ikivaho ikinariho akimbwira gutyo namuhamagaye ntiyanyitaba. Yanze kunyitaba ndavuga rero ibi bintu birakaze mpamagara bashiki biwe ndabibabwira nabo barambwira ati reka ntago yagenda taragukunda n'abana arabakunda ntago yagenda. Yego nuko ndi kumamaga kuri WhatsApp ariko iri gucamo sinzi niba iyo kuri WhatsApp irimo iraringinga. Yego waza kunyima nkaza guhamagara Theo? nawe muhamagare nta kibazo ariko wamwihorera numva wamureka wamfashe nkamuhamagara. ubu nabo baraje abantu bazanuke ngo navuze umuntu kandi njye nifitiye ibibazo byanjye. we tumubaze ibyo ayo magambo yavuze nicyo ushaka kumubaza yagiye no mu nkiko. Ego ko na nyuma yabwo yaravuze ngo yampindura ipusi ariko icyo gihe yavuze yakoranye ikiganiro na Claude avuga ngo njyewe ubwo ariko kugira ngo bigeraho hose umwana we yagize impinduka zidasanzwe. Uwo mwabyaranye? Wa wundi twabyaranye nyuma y'aho tuhuriye telefone ivuyeho ya Bobo. Yego nyuma y'aho mwandikire wenda nyuma y'aho duhuriye umwana bumusazi akora ibintu bidasanzwe. Bobo arambwira ati uyu mwana agiye kungerageza geza ubwo arambwira ati rero reka tube tumujyanye mu rugo. Yego kwa mama wanjye turamujyana. Umwana yahindutse atese nyine umwana ukuntu yatangiye ajya ku ishuri ariko ibyo twe tutaramenya ibyo byose yatangiye ajya ku ishuri yagera ku ishuri ntiyinjire mu ishuri
akirirwa mu kibuga agahengera abandi batashye agataha. yego Nyuma umwana aza kwicara mu nzu afata urwembe akata intebe acisha mu ntebe zo muri saro. yego Bobo arabibona avuga ati ibi bintu wakoze ni ibiki? Yeah. Ngiye kumufata nyine ngo mukubite, Bobo arambwira ati no bimukubita. Ntabwo umubaze nyine umubaze impamvu yatumye abikora ibi bintu uyimenye. yego Aravuga ngo ni ibintu byamujemo. Nuko bukeye abakubise murumuna we ingufuri mu jisho. Bihita bifata indi ntera. Noneho hakari umwana wasigaranaga umutoya. Baryamye ari nimugoroba, bumva nabaga nje nigiriye guhiga nkataha nimugoroba. Ngeze mu rugo numva abana baravuze ngo mango nguzi yuko ngo riri ngo yanize tantine. Ubarambwira ati reka tube tumujyanye mu rugo tubanze turebe. Na mama tumugejejeyo, mama arangije nawe arambwira ati uyu mwana afite ikibazo, umwana ahubwo ni umusazi, nta buzima afite, arivugisha aragira uti. ugakeka ko bituruka hese ugakeka ko bituruka ibyo bintu niba umwana atarabisanga. Njyewe natekereje nta kuko urumva njya kubisobanukirwa si ukubitekereza gusa, naje kujya kuko hari ukuntu nakundaga gusenga nkajya gusengana n'abantu nyine. Umukozi w'Imana ngiye kumva arambwira ngumva wa mudamu we ngo uriya mwana wawe ngo ntuzongere kumukubita, ngo uriya mwana wawe ngo ibintu bimurimo ntabwo ari we, ngo ibintu akora ngo ntabwo ari we, ngo ni umwuka wa se. Noneho ntashye mbiganiriza Bobo arambwira ati rega Rusi shere wanjye nabimenye kera, ati buriya riri nkurusha kumumenya, uri mama we nabimenye kera, ati kuba nafata inkoni nkaba namuhana mu makosa agira. Urumva utuntu twishi yakoraga twari utuntu twasopanya na Bobo akaba yamwinuba ariko ntigeze amwinuba, cyangwa se tukaba twarwana dupfuye nde wa mwana, cyangwa akaba yamwinuba akamusohora ngo agende yongere kumubana. N'umwana ufite igihe kingana iki? Ubu afite imyaka 10. Ni na mukuru. Yego. Ubwo rero Bobo umwana tumujyana, nza gusazwa no kubona umwana wanjye ukuntu ameze. Natekereza n'ukuntu namuruhanye, ndavuga koko ubu ni ise n'ukwiye gukora ibi. Kuri social media ndavuga ngiyewe navuze nabi pe, ndanamusaba imbabazi. Navuze navuze ngiyewe nkurikije ibintu uyu muntu ankoreye, nuko nabyaranye na mayibobo. Narabivuze. Ndavuga ni umuntu yaramemukiye ntiyigeze anita ko byibuze nanashatse ngo anandeke. Nuko bukeye nawe akora ikiganiro avuga ngo kuba muvuma byo ntibihagije ahubwo namuhindura n'ipusi, arabyivugira mu kanwa ke rwose. Social media biriho. Nimero za Theo ndabona ntazo mfite. Nazo nyigira. Naramubrote ndanamusiba. Nkimufite man mu bintu njya nifuza no kuba navuga ngo sinshaka no kuzanahora nawe. Imana izamundinde. Yarwe mu kibigeze saho ngaho. Yaremukiye. Ni ukuri ko Imana yaramukiye. Reka dusoze sibyo? Uyu munsi wumva umuntu ko twumva yakumva ate? Yakumva igikomere cyawe gute? Njyewe reka nkubwire wenda nabuze ibintu byinshi, njye nkurikije ukuntu numva niyumva kakanya, kumva nyine umuntu wamba hafi ukusengera ubundi buryo ndamukeneye. Ariko abantu hari abari buvuga ati wenda wakoshereje Bobo, nta kintu twigeze dupfa, ntago yambwiye nabi, nta kintu kimwe uwo munsi agenda, nta kintu kimwe twapfuye. Uburyo njye no gufata umwanzuro wo kuvuga gutya, byageze wenda navuga reka mbimenyeshe famiye ye, ejo tuzagira ikibazo bazi neza ko tubanye bakabishyiraho. Bakavuga ati kuki wacecetse ubizi neza ko yagiye musaza wacu kubera iki wacecetse.
ngo nabuze nabwo amaze ibyumweru 2 agiye nuko nongeye kubabaza nabo barambwira ngo nago baramuvugisha ngo bamufatishe amafone ye ntiriho ko rero bobo maze igihe kingana icyo gihe yakwisabiye yagiye kurenye z'uku kwezi none ubu dukoze ikiganiro ni 24 hashize iminsi 20 ubuzima butarimo bobo bumeze bute buragoye noneho nimugoroba nibwo nari ndi kwitekerezaho umwana wanjye nyine araza abona nyine ukuntu amarira ari menshi ahita ambwira ngo ma hari indirimbo ya Bruce Melody nandirimbiye araza aranyegera arabwira ngo ma ngo niki gitumye urira kigagutera kwiheba ngo ko ndi urutare rutanyeganyezwa ameze nk'uri kumpumuriza ndimba Bruce Melody twa nzaguha umugisha nzaguha umugisha yego barayindirimbira bose barayitera nk'abana banjye barangota umwe mbona abaze mu bitugu ahamumurije ndabibona ndavuga nti Mana abana banjye kuko urabyemeye babonye ko nabo mbabaye basi yaba yanakundaga akashyiraho telefone nkamenya amakuru yiwe nkamenya n'ahantu aherereye yindi sinzi igice aherereyemo sinzi ngo bimeze bite ntabyo nzi komera cyane inshuti yanjye Lucy twatangiye tuvuga ngo imyaka waba ufite iyo ari yo yose kuri ino si tugira ibibazo kuri ino si duhura n'ibikomere byinshi tugakomereka tugakomeretsanya harimo abatatwifuriza iterambere hari ubwo natwe ubwacu mu bikorwa byacu mu mvuga zacu tutiyifuriza icyiza Lucy arababaye arakomeretse uko tubyumva birashoboka ko nawe afite aho yagiye anyerera ntawe utanyerera bibaho ku nkuru yanjye ntabwo tuba twifuza guterana amagambo ntabwo tuba twifuza gutererana turi abantu twese tugira ibyo ducamo twese tugira amakosa twese tugira utuntu tutagakwiye muri ubu buzima uyu munsi rero mureke Lucy uko muzi ku mbuga nkoranyambaga wenda uko nguko numva ngo batanye amagambo gihe ni ukuri amuntu ugeze kumbwira arambwira ati wemenye utaba kuri ino mihanda ibyo ntabwo nigeze mbibona pe nkuraho izina ry'Imana ntabyo nigeze mbona sinkubeshye kandi ntabwo nari izina ry'Imana nkumvisha iryo jwi rigiye kuri social media ntabwo nigeze mbibona fete jewe niba umuntu yavuze ati umenye ibyanjye kumenya harahongera nanjye ngakabye so icyo navuga nti mureke dukomeze uyu umuvandimwe hagiye umuntu nyine yavuze ati nicuza kuba naramenyanye n'uriya umugabo hari impamvu ubwo sibyo mureke uyu munsi tubwire uyu muvandimwe tutikomera abaho wongere ubeho ubuzima burakomeza reka dusoze ikiganiro tugushimire kuba natwe mu kiganiro inkuru yanjye wumvise ko yego Bobo arambwira ati rero kugira ngo ndemere sinshaka no ko wakoresha telefone yawe akira simukadi ni yanjye mbaruyeho uri umudamu wanjye ni iyi ngiyi uzajya ukoresha ubu telefone ukoresha ni ya Bobo ibaruye kuri Bobo yambwiye ati namubwiye nawe kugira ngo ejo z'ejo bundi amugane uzagutera umutima mubi bitume utizera Lucy shakira ikindi gisubizo
urebe icyo nzajya nkoresha kindi telefone atazi atazabona n'iki umve nimero ziri kuri narazisibye naranamubrosa hose sinkimukeneye. ese bwira wenda ko Bobo yakubwiye ati koresha indi telefone ushake simukadi ndaguha simukadi ye ntacyo yagukekagaho nyine urumva ko we na Theo yavugaga ko yenda nimero zanjye azizi kuko nimero zanjye zose yabaga azizi zimbaruyeho narazimuhamagazaga kera tutarabana nawe noneho ndamubwira nti kugira ngo tuze nimero mbaruriza indi simukadi njya nkoresha hanyuma urebe rwose rusi urebe ko hari ikibazo njye nagira ubu nkoresha nimero ya Bobo. reka dusoze naha dusoreje Imana iguha umugisha kandi gukomeze vuga nimero telefone yawe ku muntu wifuza kuganiriza kuguhumuriza mu buryo bumwe cyangwa ubundi inshuti y'umumaro ishobora no kuvuga iti njye nabungana Bobo bigakunda nicyo cy'ingenzi n'ubundi bufasha bukwiye umwana w'umuntu kuri ino si no kuba uri wenyine ukora wenyine nta buzima. Yego vuga nimero ya telefone yawe ku bantu bari bunshake ariko nta WhatsApp ngira nta telefone ya WhatsApp ngira. Yego ni 0791013302. urakoze ibaruyeho Sylvestre.